Sugira uragarutse muri Swad ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi nyuma yo kutagaragara ku mukino Rwanda rwakinaga n'ikipe y'igihugu ya y'Ubugande. Ah ni byiza ngarutse muri Swad ndabyishimiye nishimiye kugaruka gufatanya na bagenzi banje hatanga imbaraga zanje nkabashyigikira aho bageze tukagera ku musaruro mwiza cyane ko tugiye gukina na Champion d'Afrique ngira ngo murabizi kandi ni ibintu bitoroshye ariko ngenizeye ko itaduteye ubwoba kandi nizeye ko tuzitwara neza ku munsi wa gatanu wabyakiriye ute ko ari ibintu byamenyekanye mu minota ya nyuma match iri ha bugufi bakubwiye ngo nturi muri squad n'uburyo warumaze gihe witegura wabyakiriye urumva nk'iyo ba suspend utabyiteguye waruzi ko wenda mu makarita yavuyeho ntago bigushimisha bitewe nuko ubugiye gufasha igihugu cyawe kugiye kigere ku yindi ntera ariko nyine nk'umukinnyi uri professionnel mukuru ugomba kwihangana kugira ngo bashe no muri mentali gutegura match ikurikiraho kugiye bitagusubiza inyuma agitego cyabonetse kuri match iheruka ubukuzamo kwawe abanyarwanda bitege none uko nacyo kije Bon nta gitego cyabonetse ariko na mahirwe makeya kuko kaze twarazikereye ariko biranga mu mupira niko bimera ariko ubu ngubu nakeka ko bizagenda neza bitego byaje tugoma no kubitsinda byinshi hubwo ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw nibukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw rebo byukuri umugabo make umuntu yaranyuzwe uko kigaragara nuko ibyo twaganiriye byose babishyize mu bikorwa icyabuze ni imana yo gutsinda ibitego kandi zo kuvuga ko ibyo bundariwe twaganiriye na mbere yuko baza twaraganiriye mwanya uhagije ibyo twari twaganiriye nibyo twasubiye mu ejo bundi kuko twari twumvikanye ko bagomba gutuza bagakina n'imisiyo bariho imisiyo rero bayikoze neza nta amahirwe make twagize yirango abanyarwanda bese barayibonye namwe mwarabyiboneye ukurigije no hano na comment bavuga ibyo abantu bavuga ba hano biragaragaza ko match yacu iri mu twakinye n'abaganda iri mu zambere zanakimwe neza ugiyeranije nuko abanyakamere n'ubwo baravuga bati nka match yabanjirije wagiraga ngo ni ibindi amakipe twe kwakomeye atari ko rero abanyarwanda nibura mwatweretse umupira mwiza ugaragara urumva yo nimba bibonwa n'umuhore wese n'abakinnyi bwawo wabona ko bari relaxe ni ibintu byo kwishimira ni ibintu byo kwishimira bigaragaza ko iyo abantu batuje iyo bakurikije impanuro iyo bakomunikana na coach ari bagiye nakoze ngo gukora assessment mbere kwiganira n'abantu tumaze kuganira n'abishuro nyinshi ari giye kuganira n'abantu ukabona mu maso yabo uko bameze ukabona imiterere yabo ngiye byampaye icyizere n'amataraba ni ukuvuga ngo ibyo twaganiriye byagezweho habuze igitego cyinjira mu izamu gusa naho ibindi byinshi byagezweho nge perezida munyemere dusubira inyuma gato ya cyane uri umunyarwanda uri muri local organizing committee yaborganije ino mikino ya cyane 2021 umuntu ashobora kwibaza muri mu myiteguro n'ibiki byagiye bisa nkaho bibagora unatubwire kugeza kuri ubu ngubu hari niba bivuga yuko nka limbe ibintu bitameze neza uri muri lock amakuru ya barayahe bwana perezida kugira ngo bisobanuke neza nuko menya organizing committee inshingano zayo nizi yo kubira muri rusange hari komite zitandukanye kandi imwe yose iba ifitwe icyo igamije n'urugero rwira ngo ubihereho hari nk'ibyo abantu babazaga bakakubaza bati ibyo umutekano hano nabwira nti ibyo ntabwo ari inshingano yacu muri ya kafe ifite komite zitandukanye imwe yose ikora isesengura ryayo komite yo turimo ni ibiri ni tekinike kureba kubivuga mu byukuri uko imikino igenda ukurikije amateka yivuga izi nama zose bakora mbere kureba uko biba byakozwe izo bantu yuko rero ubirebye kuri komisiyo yacu uko bigende ibintu bya tekinike urabona ko bigenda neza nta bibazo byinshi birimo utubazo tumaze kugaragaramo ni duke ko abantu kuva ahantu bajya ahandi hari igihe sanga harimo ikibazo kibaza impamvu yacyo umushoferi utinda hari n'uwubura ariko muri rusange urabona ko twebwe ku ruhande rwacu ibiri mu bivuga n'uhirya no hino nta bibazo byinshi bigaragaramo nibyo rero byinshi tugenderaho kuko n'uwo mu nshingano baduha iyo organizing committee twigabanyamo buri groupe bakayiha umubare w'abagize komisiyo runaka ugasanga ni natwe abakomiseri ba match urumva role ya komiseri wa match iba
ireba nyine mu kibuga niba mu kibuga n'imyiteguro yabyo muri rusange rero hari ibyo hari utubazo nawe umuntu ashobora kubona ku giti cyane ariko utamenye impamvu bisobanura uko iyo utari muri iyo komite y'ibyo bitakureba naye wundi muri rusange kutwebwe nka komisiyo d'organisation y'ibintu biri tekinike ndabona nta kibazo kigaragara kugeza ubu ara kandi kantu kabaye ejo wundi ku mukino Rwanda rwakinaga n'ikipe y'igihugu y'Ubugande kaza kajya gusa n'ubundi nka kabaye mu Rwanda muri cyane ya 2016 kumuriro kubura ku mukino ibyo nka lock nta kintu murabivugaho Ntacyo turabivugaho uko inama twakoze ya mbere tuzakora indi nama ya evaluation mbese yo gusesengura izi imikino ya mbere iba irangiye aho niho abantu bazagira icyo babaza ariko ubundi iyo birebye nka biriya nabyo nibyo nkubwira burisa nibirebana na komite lokale d'organisation cyangwa n'iya security niwe wihutira kumenya ibibazo birimo ibi rero twebwe tuzabibaza neza hari mu bijya raporo abantu bakora zo kuvuga ngo assessment y'igice cya mbere cy'ishingo ryagenze gite aho niho tuzamenyera neza aho dutangira raporo buri muntu wese ibyo afite aho niho tubonera ibisobanuro nayo kugeza ubu ibyo kuvuga ngo wabuganira n'umuntu uganira n'undi ibyo nta wabigeho ngo ajye kubisobanura kandi bidashingiye kubo bireba atari ibisobanuro hawe n'ubo bireba ni ibintu rero bishobora kubaho byabayeho ariko icyiza nuko umukino wakomeje amasaha yaragize umukino biraboneka umukino urakinwa ibyo nibigira igihe bizasobanurwa na ba nyirabyo kuri ekipe y'igihugu Amavubi wenda twikomoje twabonye abasore bafite ubushake budasanzwe ese ni ubuhe butumwa mwari mwabageneye mbere y'uriya mukino n'iki mwabatumye muri iyi cyane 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 ko abanyarwanda banyotewe kubona ikipe y'igihugu Amavubi yongera gutanga ibyishimo cya mbere cyo kwari ukubifuriza ko twambutse umwaka wa 2022 tujya muri 2021 twawurangizanye bitari byiza twagomba kwambukana ikintu kigaragariza abanyarwanda kuko hari ibihe bibi bibaho n'ibihe byiza abantu bakora yawe message ya mbere icya kabiri nuko twaberetse ko nibo shingira abanyarwanda barabareba aha nuko twari ibendera ry'igihugu ibintu byose mubyibagirwe ibisubizo tuzabibona ari ni ibyo twavuganye nabo dushobora kuzigira hamwe byakorwa ariko bimotiva abakinnyi badakwiye gutaha umwanya munini muri iki gihe kuko kugira ngo nawe ugaragaze uwo uriwe ubigaragariza mu bikorwa kandi ibikorwa nibyo bigira bite nibyo bishimisha abanyarwanda ubwo hari inshingano tugomba gufata kuganira nabo nibyo navuze kare hari igihe uganira n'abantu ukabereka ibyo mugomba gukorana n'uburyo bigomba gukorwa wabona bakeye ukagira icyizere ikigaragara ni uko communication hagati yacu nabo iriho iragenda neza hari impamvu nyinshi umuntu atajya anibagiza ibintu bita motivation yo kubakinnyi wa mugana umuntu wese aba motive kubera uburyo yumvise ubuyobozi bumufata ni ukuvuga ngo ibyo twabiganiriyeho ikindi cya kabiri ni uko nababwiye ko muri filozofi yabo bakwiye kwicara bakamenya ko iyo badahari n'umupira ntiwabaho natwe ntitwabaho ubwo rero bagomba kwigirira icyizere icyizere cyabo nicyo kizatuma abantu bumva ko koko nibo kamara n'ibyo basaba bifite ishingiro bisobanuye ko rero hari ibyo umuntu atajya muri detaye ariko uburyo uganira n'abakinnyi kugenda mwumvikana biragaragara ko hari ibintu byinshi bigomba kuzakomeza nk'uko twatangiye keretse ari ikibazo kindi cyaba kijemo kuko abakinnyi tugomba kubafata nk'uko ari bo kamara mu kibuga bagomba guhabwa agaciro kabo iyo wahawe agaciro kawe ibyo usabwa urabikora mbaga mu make numva ari cyo navuga ariko ibyo twabasabye nuko uyu mwaka twawutandukanye n'uwa 2020 kuko ntitwawugizemo ibihe byiza ari umupira w'amaguru ari mu buzima busanzwe nubwo ari n'isi yose ariko n'iwacu ntitwabigizemo ibihe byiza ariko noneho ibyo twavuganye uko ubona byatangiye ndibaza ko uyu ukurikira ibintu bizaba byiza kurusha nimva ni icyo twaraganiriye turumvikana ubu babaye nk'abari timu yumva kimwe ibintu uko bimeze tukavuga kimwe nabo hanyuma perezida muntu ashobora kwibaza mesaje igiye kuba noneho iyihe ku mukino bagomba gukinamo n'ikipe y'igihugu ya Maroc mesaje ni imwe
mukanya turavugana nabo nta n'igihindukamo ibyo waganiriye n'abantu bakagendera mu murongo biba ari ibyo biba bisigaye niho kwicara tukibukiranya niho kwicara babyitanga iki kuganira muri mu muryango uvuga ngo mwibuke ari ikigaragara biba bisigaye ni bya technique ubwo coach match yarazikurikiye zose ubwo natwe nubwo umuntu batari umutekinishiye hari ibyo uri umuntu aganira na coach akambwira atari kwimwa ikinye mu cyangira ngo wabonye yindi nuko yipangira muri ubwo buryo kabari yo tugenderamo ariko message ni ya yindi ngira ngo yibonye ibintu bitangiye gutya nuko uvuga mu message yatanzwe yumvikanye nta kiyihindura none ibindi wakongera uretse kubashishikariza gukomereza aho bahereye ngira ngo ni iyo message tubahe Hanyuma President hari amatora ya CAF mu kwezi kwa gatatu ngira ngo babikurikirana hafi bavuga yuko byatangiye guhumura umutsinzi atangiye gushakira insinzi muri ibihe bya cane sinzi mwe nimba ari nk'umukandida watangiye kubegera mwe mu Rwanda mutegereza kuba mwashyigikira Amatora ni bisanzwe iyo umuntu yiyamamaje agomba kwegera abazamutora ariko kugeza ubu ukubwiye giye abanyigira ndababwira nti rwose turi kumwe ariko igihe nikigera umuntu areba akamaro k'umuntu akareba icyo azamarira ikipe akareba naho bigana kubenshi tumaze kutangira kumenyana umuntu abazi urinde uyamamaje ninde ngirango nicyo cyangombwa ku giti cyanjye nibyo nzareba nayo ugeze ubu umuntu arakubwira ukamubwira uti turi kumwe uko ufite gahunda yuko reba ibintu aba numva ni ibintu bimaze gutangira barabikoresha ariko iminsi nyamukuru wabyo twategereza igihe byabyo kikagera kuko amatora arategurwa ni nk'uko bariho bategura bari mu rugendo rwayo ni ibisanzwe rero bagenda babiganiraho umwe wese abikuganirizaho ukicara ukamwumva ariko igisubizo ni ukuvuga ngo ni ukwirinda kuvuga ngo wowe uko uracyobuse reba uko ibintu bigenda ni ukubanza kwitegereza uko ibintu bigenda nkaba nibaza ko nabyo abakandida ni benshi barabishaka ari benshi ariko ku mwanya wa perezida barahashaka ari benshi ariko ku myanya ya FIFA barahashaka ari benshi ariko ku myanya ya CAF barahashaka ari benshi ugasanga rero mbere twajyaga dusanga hari aho usanga abantu bumvikana bakarekera umuntu ugasanga uno muri zone arahari ariko ubu ahenshi urabona ko harimo abantu batandukanye batabivugaho kimwe mu bihe rero no kujya gutora umwe wese areba inyungu icyo umupira uzavanamo kandi benshi tumaze gutangira kubibabwira igihe cyacyo nibigera umuntu yazabivuga abakandida benshi nka Kenya Tanzania Rwanda kuki mutatanze kandidire Rwanda buriya urabanza ukitonda ukareba ibintu tuvuge ubu ni manda ya mbere nari muri federation kandi muri federasiyo niho umupira uhera mu yanyu kugira ngo umenye ibintu ubu rero urabanza ukamenya imikorere ya CAF ukamenya imikorere ya FIFA ukamenya icyangombwa igikenewe n'iki icyo umupira ukeneye n'iki kwihutira kwiyamamaza muri ibyo bihe utarakora observation na manda y'uwa CAF ikanarangira n'iy'uwa FIFA ubwo navuga uti nanjye icyo ngezeho n'iki this one step ndibaza ko hari ibintu umuntu agomba kwitonda aho kwihuta si ngombwa cyangwa ubona ko tubanza guhera ku bibazo by'iwacu nibigera aho bigera ubu umaze kugira step yindi igihe utarakemura ibyawe ugashaka kujya gukemura ibiri hejuru yabyo rimwe na rimwe bishobora guteza ibibazo kurusha kugira ngo niba meze neza turi hano nk'abanyarwanda turimo gusapotinga yego turimo gusapotinga ikipe yacu ariko ku rundi ruhande turabona kuri Ferwafa barahari kuri Minisiteri ya Siporo barahari hari isomo turibuze gukura muri cyane cyane ku bijyanye n'ibikorwa remezo birimo aya mastade tubona ari ku rwego rwiza mitegurire ubona ko iri kuri standard nziza hari icyo biribuze kudusigira cyane cyane ndavuga kuri Minisiteri ndetse na Ferwafa ikintu cyose ugiyemo sinahahonyene ugomba kuhavana isomo buriya kujya ahantu ntihagire icyo uhavana ntacyo uba wagiye gukorayo ubwo ibintu byose wajya mu cyi cya mbere ugomba kuvuga uti ariko amasomo ndi buvane hariya n'aya hari ibyo turi buvanemo iyo oruganizasiyo nk'uko twazayikora iwacu hari ibyo uri buvanemo uvuga ngo aha biteye bitya hari ibyo byinshi rero ni ukuvuga ngo iyo umuntu avuye hano ikintu cya mbere ukora nawe wikorera raporo nk'umuyobozi warangiza ukavuga uti ariko ibyo navanyemo ni ibi ibiri positive ni ibi ibirebana n'imiterere yanjye ni ibi ukareba ibice byose aspects zose ndibaza ko aha tugomba kuhavana isomo rikomeye
kugira ngo tumenye turagana he kuko niki tugaragarira ureba abandi ibyo barimo nuko bakina ukareba nibyo bafite naho bameze na organization ya federation yabo ntugarukira no kuri na federation uganira nabo ariwe muri organize mute mu bigenza mute development yanyu imeze ite nkaha nubwa mbere